Nta kuri kwahishwe kutazigera kumenyekana. Filime y'uyu munsi ni uku tuyitangiye umusirikare yinjira mu rugo iwe, agikingura urugi asanga umugore we ari gukora ibyangwa n'amaso y'Imana. Nuko yarinjiye, ibyo barimo disi bahita babivamo, ubwoba bwarabishe cyane. Umusirikare yaraje arababona, ahita areba, ahita atangira kureba ku ruhande, ese ari kureba iki? Yigize nk'aho atababonye, bagize ubwoba bwinshi cyane, batangira gufugutwa kuko yahise afunga umuryango, nabo ubwabo disi bakwiye imishwaro. Umusirikare yaje atabaza ngo muri mu biki, ahubwo yayi ikintu yaje ashaka, yaje ashakisha, ari nako akuraho akongera agashyiraho. Mana nyagasani, ni uku tuyitangiye. Niba ugeze aha ngaha aribwo bwa mbere kuri Ira Drama Hub, ntugende udakoze subscribe, ukore like, ubundi ujye udushyigikira. Filime nk'izi ngizi zozo ni buri munsi kandi ntakagaruka. Araje abasanga bari gukora ibintu namwe by'abantu bakuru mwabonye, arangije ntabwo yigeze abitaho, ntabwo yigeze yita ku byo bakoze, ahubwo yaje hari ibyo ari gushakisha, akajya mu kabati agakuraho amarido akagenda azenguruka. Umukobwa akamubwira uti chéri, umbabarire ku byabaye, ndakwinginze. Agakomeza akamukurikira amubwira ati chéri, ati ndacyagukunda nubwo hari ibyabaye, nubwo hari ibyo usanze ndimo, ariko nakubikuyeho yuko uri umugabo wanjye. Umugabo nawe umusirikare umufande yaraje akomeza kwishakira, ariko areba munsi y'intebe, ese ari gushaka iki? Ese agiye gukora iki? Mana nyagasani, ndagusabye ntugende udashoje iyi videwo, ntugende, kuko harimo isomo rikomeye cyane. Niba uri umugabo, niba uri umugore, niba uri umwana, iyi filime iraguha inyigisho zikomeye cyane, kandi mpitamo filime nk'izi ngizi kugira ngo zibashe kuba zabigisha. Umugore yamuzaga inyuma akamukoraho, ntashaka kumwumva, akamubwira uti mva inyuma, mva inyuma ngire icyo nishakira. Ese ari gushaka iki? Ese ari gushaka kuba yamugirira nabi? Ese arashaka kuba yamurasa? Ese byibuze ari kureba ahantu yashyize imbunda ngo abashe kuba yamurasana n'uyu muntu asanze ari kumuca inyuma? Nibyo ngibyo ugiye gukurikira, ukaba wareba, ukaba wamenya icyo ugomba kuba wakora. Yarashakishije umutwe uramurya. Umugore yaramubwiraga ati guma aho ngaho, reka muvugishe musabe imbabazi, ndebe yuko byibuze yambabarira. Yakuyeho intebe, yakuyeho imisego kugira ngo byibuze arebe ko hari icyo bamufasha, byibuze arebe ko hari icyo. Mana nyagasani, niba ugeze ahangaha aribwo bwa mbere, ntugende udakoze subscribe. Nukunda iyi videwo, ndagusabye ukore like, ukore share, ukore na subscribe, ubundi urushaho kudushyigikira, tujye tubana umunsi ku munsi. Mpitamo izi filime kuko nzi ko muba mukeneye ubutumwa, nkazibasobanurira. Njyewe uzibagezaho nitwa Watara. Umusirikare yakomeje gushakura, akuraho, agakata iburyo n'ibumoso. Ese ari gushaka iki? Mana nyagasani, uyu mugabo wari uri guca inyuma uyu mufande, uyu musirikare n'uyu mugore bagize ubwoba, uruhara rwatukuye. Mana nyagasani, umugore ari kumugendaho, nta n'ubwenge byibuze bwo kuvuga ngo reka yirukanka agende, byibuze ahunge. Umusirikare wiwe afite ikimuzanye, afite ikimuzanye ari kugenda ashakisha, akagaruka aho yashakishije, akagaruka akazenguruka. Ese biraza kumuhira? Ese biraza kurangira bite? Ngewe njya mbabwira ngo mujye musenga, mwongere musenge. Burya urugo rusengeye Imana irarukomeza, kandi burya babiri bari kumwe Imana irabasanga. Mana nyagasani, yakuyeho imisego, arongera arashaka, arongera arashaka, hari ibyo yabonye, hari ibyo yabonye. Mana nyagasani, ibi nibyo bimutesheje umutwe, nibyo yinjiye ashaka. Mana nyagasani, ese ni iki kigiye gukurikiraho? Kumbe hari uwaturukaga hirya yaje yisetsa, kaje kisetsa n'akana. Ese bigiye kurangira bite? Ese bigiye kugenda bite? Umwana yaje atyo, aba nabo barahagaze, bahagarara aho ngaho. Ni umusirikare arishimye cyane, aho kuba yababara abonye icyo yashakaga, abonye umuzigo wiwe. Arangije wa mukobwa yari ahageze, yahise amuterera ivi. Mana nyagasani, yahise aterera ivi uyu mukwikwi cyangwa se umukozi wo mu rugo w'umuyaya. Yaramubwiye uti: "Ese wakwemera kubana nanjye? Ese wakwemera kumbera umufasha? Ese wakwemera kumbera mutima w'urugo?" Uyu mugore atitaye ibyo yakoze, yaravuze ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka." Umukobwa yaje yisetsa, azi ko hari ikintu kigiye gukorwa byanga bikunda. Uyu musirikare yaramubwiye uti: "Urongera kugira ijambo uvuga, ndahita nkunyuzamo isasu mu mutwe." Mana nyagasani, yamwambitse impeta, yamwambitse impeta, yamwambitse impeta. Akana karishimye, akana kamuhaga amakuru, akana kamuhaga buri kimwe cyose, akana kamwitayeho. Gusa nubwo ubona ari umwana, arakuze kuba yakubaka. Mana nyagasani, Mana nyagasani, niyo mpamvu nahisemo iyi filime kugira ngo nyizane, ubashe kuba wayisobanukirwa, ubashe kuba wamenya ubutumwa. Uyu musirikare, uyu mwafande, yaramubwiye uti: "Nkuhaye umugisha, destiny yawe igomba gukomereza muri iyi nyubako nziza ihenze. Nta wundi muntu ugomba kuba yamanaginga buri kimwe hano uretse wowe." Uyu mugore yaravuze uti: "Ntabwo bishoboka." Uyu nguyu mukwikwi cyangwa se uyu mukobwa batereye ivi, yarabwiye uyu mugore, yaramubwiye ati: "Ndashaka kubona wasohotse wagiye, ndashaka kubona wasohotse wavuye hano." Mana nyagasani, umukobwa yahise agira ububasha n'ubushobozi bwo gutangira gutanga itegeko. Buriya umuntu arakosa, agakosa rimwe, agakosa kabiri, ariko iyo afashwe tayari, tayari, burya uwisamye wasandaye. Mana nyagasani, yaramubwiye uti, umukobwa yahise asohora wa mugabo wari uri mu nzu, arangije ahita asohora n'uyu mugore, amubwira uti: "Nsohokera mu nzu yanjye." Inzu ayibohoje mu kanya gato cyane, ariko arangije ahita amusohora. Yarebye ku mpeta yiwe amaze kumwambika, arishima cyane. Umugabo aramubwira uti: "Humura, ahangaha wumve wisanzuye." Ariko arangije aramubwira uti: "Mpereza impeta yanjye." Akimara gusohoka, akimara kumubwira ngo wumve wisanzuye, yaramubwira ati: "Hita umpereza impeta yanjye, mpereza, ndavuze ngo mpereza impeta yanjye." Mana nyagasani, yari yishimye, yari anezerewe, ariko aramubwiye uti: "Ndavuze ngo mpereza impeta yanjye, nta kindi mvugana nawe." Mana nyagasani, yahise aseka, yamukinishaga, yagira ngo arebe uko yigira. Yahise aseka, arangije aramuhobera, aramubwira uti: "Ni wowe, ntabwo nakubeshyaga, ni wowe." Arangije aramubwira uti: "Wari unteye ubwoba cyane, wari uyinyambitse, none wari umbwiye ngo nyigusubize, nagira ngo ndebe reaction yawe." Buriya abasirikare baba bafite uburyo ki bakuramo ibintu byabo bucece. Abikoze neza cyane, yanze kwirirwa arwana, kuko yarebye niba arwana, agiye kurwana, abona yakora ibintu bibi cyane. Yarangije yatangiye kumukuramo ibi byenda nyine by'abantu bakora bo mu rugo, arangije amukuramo n'ingofero, aramubwira uti: "Imyenda myiza ihenze, buri kimwe cyose gihenze cy'agaciro ugomba kujya ucyambara, kuko nawe uri uw'agaciro karenze cyane." Mana nyagasani, karishimye kabaye. Buriya muzige kugira neza, niba utajya ugira neza, wige kugira neza wowe ubwawe, bizagufasha. Yamukuyemo imyenda akorana mu gikoni kugira ngo byibuze amuhindurire ubuzima, kuko yaramwizeye. Yamuhaga amakuru, akamuhereza buri kimwe cyose, akamubera umwana mwiza, abona icyo akwiye cyonyine ari uko yamugira, yamuhindurira ubuzima, akamuhindura uwiwe, imitungo ye yose akayimwambikaho. Yamukuyemo ibyenda byose bibi. Amaze kubimukuramo, ese biraza kurangira bite? Ari nako amubwira uti: "Humura, humura, buri kimwe cyose ushaka wumve wisanzuye." Niba ugeze ahangaha ukireba ino videwo, iri somo rikubera isomo rikomeye cyane. Abantu benshi ntabwo bagifata ngo barwane kuko byananiranye, ahubwo ibisubizo bizira mu gutekereza cyane nibyo biba byashyirwa mu bikorwa, buri kimwe cyose kikagenda uko bitekereza cyangwa se uko utabitekereza. Mana nyagasani, yaramuhobera, aramubwira ati: "Rero wumve wisanzuye rwose, ubu uri uwanjye." Ni uko nguko, namwe murabibona. Niba ugeze ahangaha kuri uyu munota utarakora subscribe, yikore. Numara kuyikora, ubundi. Buri kimwe cyose ujye ubasha kuba wagikurikira intambwe ku yindi. Mbabwira ngo ndabakunda cyane. Nawe reba uburyo iyi videwo yatangiye, reba uburyo yabashije kuba yabikora, ariko urebe n'uburyo ibashije kuba yarangira. Mbabwira ngo mujye mwita ku bantu, mubahe agaciro, mumenye ko umuntu ari nk'undi, kandi uko uri hasi ejo wazamuka, wowe uri hejuru ukamanuka. Nawe reba uriya mugore arirukanwe, n'uriya mugabo arirukanwe. Mujye mufata ibintu mubishyire kuri gahunda neza. Tubabwira ngo ni nuko irangiye.